Your Excellency, reka twakire n'abadukurikiye kuri telefone abiteguye duhite tubakira muri aka kanya. Alo? Alo? Mwatwibwira aho muherereye hanyuma mukabaza ikibazo cyanyu cyangwa se igitekerezo mushaka kubaza Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Murakoze Jean Pierre Kagabo. Nitwa Mbyarugamba John. Ndi mu ntara y'Iburasirazuba, Akarere ka Nyagatare, mu Murenge wa Tabagwe. Ndagira ngo munyemerere nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mbanze ndashimire ibyiza byinshi mwatugejejeho, harimo imihanda, amavuriro, amashuri no gufatanya. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tukibumbira mu mashyirahamwe. Nkaba nari mfite icyifuzo, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nenda kubagezaho. Hano twabonye umushinga wa SIDAT, nyakubahwa Perezida wa Repubulika baduhaye wo kudufasha mu guteza imbere ubworozi. Batubwiye yuko bazafasha abantu batigeze bafashwa n'indi mishinga, bafashijwe n'indi mishinga bakabihorera. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nkaba nabona umwanya wo kubashimira ko mwaduhaye inkunganire mu bworozi. Nkaba nasabaga rero icyifuzo cyanjye ko hamwe no gushimira uru ruganda mwaduhaye, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, aho tuzashyira umusaruro w'amata ugera kuri litiro 500 kuri buri munsi, aborozi bose bahabwa amahirwe angana kugira ngo babashe kuzamura umusaruro, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tubashe guhazura uruganda. Nkaba nasabaga yuko icyo cyifuzo nyakubahwa Perezida mwadufasha kugira ngo uyu mushinga SIDAT ufashe aborozi bose kandi tubashe umusaruro dushyira muri uruganda. Byumvikanye, ndumva kandi ariko bikwiye kuba bimeze nyine, ari nako hari bimeze. Tuzareba niba atari ko bimeze icyashyirwa mu buryo kugira ngo bimere gutya. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, munyemereye hari n'ikindi cyifuzo nari mfite. Warasa ku ngingo John. Murakoze. Nk'uko mubizi, ndi umuturage hano muri Tabagwe, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, aho sanimetero yo kuhuza urugamba yatangiriye, ubwo mwaza kudusura Your Excellency 1995 mukiri Vice Perezida, mwatubwiye ko hazubakwa amateka. Kuko turabashimira Your Excellency, amateka yahabaye n'ejo twari igikorwa twizihiza umunsi mukuru. Ako nkaba nifuzaga, nubwo akarere katubwiye yuko RDB ngo ifite umushinga wo gutunganya hari ahantu hakaba heza cyane, Your Excellency nasabaga ko nadufasha hakajyamo imbaraga hari ahantu hagatunganywa amateka muri Tabagwe, muri santimetero hose akaba ashinzwe imizi. Nibyo. Urakoze John. Reka twakire undi uri kuri telefone. Halo, nitwa Banki Mukikibere Kirida. Yego. Uyu mudugudu wa Gitebe ya kabiri, akagari ka Muhira, umurenge wa Rugerero. Ndi mama w'abana bane muri Rubavu, muri mu karere ka Rubavu. Yego, nyarutsa. Mama w'abana bane, ngaba ndi umwe mu bahuye n'ibiza bo muri aka kagari no muri uyu mudugudu. Nyuma y'uko nyakubahwa Perezida wa Repubulika adusuye turi mu nkambi, atubwira ko ari kumwe natwe kubera ko twari twabuze bari batwawe n'ibiza, aza kutubwira ko azaduha ubufasha. Twarabubonye, yaratwubakiye, narasenyewe, inzu yagiye yarasenyutse cyane, ariko ubu ndashima kuko ibyo yatubwiye yabishyize mu bikorwa. Ibyifuzo byanjye rero mfite, nk'uko nasaniwe, nasanuriwe inzu yanjye yarahuye n'ibiza, hari abaturanyi cyangwa se abavandimwe batabashije kubona ayo mahirwe, nkaba nifuza ko yadufasha n'ubundi nk'uko yadufashije, akaza nabo bakajya ku rutonderwa rw'ababasha gusanurirwa, kuko hari abagomba gusanurirwa, hari n'abagushije amazu burundu, bikaba byabasha kwihutishwa. Kuri inshuro ya 29 yo kwibohora muri aka kagari ka Muhira, ntabwo twabura gushima Muzehe wadufashije, tujijemo isoko ryiza, amazu y'icyitegererezo ageretse gatatu, isoko rifite irerero ryiza, rikaba rifite
n'ikibuga cy'umupira ibyo turabishimira nyakubahwa perezida wa repubulika rwose kuko ni iterambere atugejejeho muri aka kagari kacu yirengagije ibiza twahuye nabyo akabishyiramo ingufu yego murakoze umunyarutse yego bishyura 29 nk'uko twibohoye rero turagumya ngo akomeze adufashe yadufashije byiza akomeze adufashe dukomeze tubane nawe kandi twifuza kuzamutora 100% tuzakomeza gufasha yego ari ifoto ya trendize nkuko abajene bayivuga muri mu muconga ruhago byashimisha abantu cyane sinzi niba namwe byarabagezeho ariko byanajyanaga n'urukundo bakunda umupira w'amaguru n'imikino banareba rero n'ishoramari irimo rijya mu bikorwa bya siporo ariko nane bagasigarana ikibazo ko perezida wacu akunda siporo kwa duha urugero amakipe yacu y'igihugu umusaruro azana uzahurute n'ibyo dushyiramo ibyo mubivugaho icyo excellence biraruhanyije biragoye ariko tugomba kugira icyo dukora ngira ngo byavuzwe kera n'imyaka myinshi twibaza impamvu siporo yaba muri rusange cyangwa ukuntu twayiteza imbere ariko cyane cyane ku mupira w'amaguru impamvu n'imbaraga zishyirwamo ariko umusaruro utaboneka bihagije hari uburyo bubiri buriyo bwa mbere ngira ngo buriho bukorwa ubu ngubu ko byumvise ni uguhera ku bana bakiri bato mu mashuri mato uko bazamuka no gushyiraho ahantu hatorezwa abana bakiri bato umupira w'amaguru no kubaha ibyangombwa byose imipira n'ibindi bishobora gukoreshwa muri buri karere cyangwa n'ahandi aho bishoboka cyane cyane bikanyura mu mashuri icyo ni kimwe bikazamuka rero gutyo ibyo byaduha amahirwe icya kabiri n'abarezi abarezi nkabumvuga abarimu bo mu ishuri isanzwe cyangwa abarezi na kuvuga abatoza abantu mbese bumva ko banashaka kuba bagira uruhare mu mikino nk'ingiyi harimo n'umupira w'amaguru ubwabo bafite ukuntu imyumvire yabo itari mizima bihagije cyo niko nakivuga nakinyuze uruhande nabo ndetse nyirango hari hakwiriye kuzamuka abandi bashya bagenda hari ababimazemo imyaka ubundi byakabaye ari ikintu cyiza kumara igihe ku kazi ukunda cyangwa ukora ariko iyo ukora akazi nibyo witwa kugakunda ugakora ariko ugakorana umuco utari mwiza ubwabyo bigira ingaruka ntabwo ubona umusaruro uko bikwiye abantu rero kuva kera imipira ugasanga aho kwitoza bihagije aho gukora ibyangombwa bihagije guha abakinnyi bari aho bari mu ndagu bari mu marozi bari mu ugasanga cyangwa gutanga bituga ukuntu bazatugira umusifuzi ngo bigaho icyo kigatwara nka 50% y'ibikwiye ko babikorwa ntaho uwo mukino wajya no ku gihugu ubwacyo ntaho cyagana n'uwo mukino ibyo ubwabyo nibyo bintu bya mbere bigomba guhagarara nagiye njya mu bindi byinshi ntabwo nigeze mbona umwanya uhagije ariko ndumva nzashaka umwanya wabyo nkahangana nabyo nk'uko hari n'ibindi dusanzwe duhangana nabyo ndetse bamwe bakanibatareba neza nzaba nabigiyemo bizabagiraho ingaruka ubwo mbatumyeho bikiri kare ntarabizamo ubwo nimbijyamo ntabwo nakwemera ibitekerezo bye
y'ubutindi nk'ibyo ngibyo ko bijyaho bikaze ari byo bikoreshwa mu gihugu cyangwa mu mikino ireba twese ireba abadukomokaho ireba ugasanga ni ibintu biraho bitakwiriye kuba bikoreka ndabyumva mu minsi ishize nagiye mbyumvira kure ntawe nize mbijyamo ariko ndaza kubijyamo ndaza abakoresha ibyo ngibyo baze kuba banyiteguye ndaza kurwana nabo kandi barabizi ko iyo ufite umuco mubi iyo ufite uratsindwa byanze bikunze murakoze perezida wa repubulika turabashimira umwanya mwaduhaye